Reka umusomyi mwiza uhaye dufasha yongere kandi adusomere ni hahandi mu Zaburi, ibice 103, umurongo wa mbere, nidushake turangize ku wa kabiri. Iyindi bayisomye kandi tuzakomeza kuyisoma. Umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Mutima wanje, himbaza Uwiteka. Mwa bindimo byose mwe, muhimbaza izina rye ryera. Mutima wanje, himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Amen. Amen. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi kuishi kwa ajili ya Yesu, najionea dunia na kuitangaza imani ya kwetu na kuitangaza imani ya kwetu. Kristo asifiwe, ijuru Haleluya, haleluya! Haleluya! Turabasuhuza mu izina rya Yesu Kirisito. Muraho neza? Twishimiye iki gitondo cyiza, nubwo ndatekereza ko amasaha amaze kuba tugeze muri munsi, ariko twatangiye mu gitondo. Turabyishimiye kuko Imana ariyo yabikoze. Kugambira no kwaba n'abantu, ariko gusohoza no kw'Imana. Mwaragambiriye, Imana irasohoza. Uyu munsi twese twisanze hano. Asante. Ku munsi Imana yateguye n'aho yabiteguriye gukora, amasaha n'igihe, kuko ariyo izigambirira ikintu ku isaha n'umunsi n'ukwezi, kandi ikagisohoza, kandi igatangaza umugambi wayo ititaye ku ushobora kuwupirata, kuko ntibibaho. Rimwe na rimwe abana bacu dukunda guhisha ibyo tuzakora, tugafufika dutinya ngo hari abazabicuragurira, ngo hari abazasobaganya. Wanabwira umuntu, ukamubwira ngo tukagira ububwira, ariko Imana yo gahunda zayo izi zishira hazarani, tifite ubwoba, titinya, ntawihaye ikenga, ntawihaye itekereza ngo abimenye ngo yobideviya. Izi bivuga hazarani. Haleluya! Amen. Niyo mpamvu iyi gahunda yamenyekanye kera kandi ntawayicuraguriye, yabaye mu izina rya Yesu. Turabishimira Imana cyane. Turashimira ko tugize iminsi tutabonana. Bamwe ni ubwa mbere, abakozi b'Imana ni ubwa mbere mbabonye, abandi ba hano nibwo bwa mbere, abandi twarabonanye n'ikindi gihe, na bene data. Tubana Kansas, Imana imereze umugisha kandi ndabihereje. Bene data twararanye turi kumwe, abakozi b'Imana, Imana ibahereze umugisha. Abavuye Michigan ndababona, bene data abavuye Indiana, abavuye Ohio n'abandi bose. Ushobora no kutamenya aho wavuye, ariko ndanezerewe yuko nkubonye. Imana ishimwe cyane. Ngiye kubabwira ibintu bine bikwiriye gutuma dushimira. Nimugoroba cyangwa nijoro cyangwa ejo tuzavuga ibindi birindwi. Nyuma yaho, Imana nikomeza kuduhiza umwanya, tuzavuga ibindi 10. Ariko ibyo byose hari igihe twabivuga umwanya ukaba mutoya. N'ibi bine mvuze, ukurikije amasaha bampaye, umwanya ushobora kugera wenda mvuze bibiri, twakongera kandi nanone twakomeza. Ya haleluya! Amen. Turashima Imana ko mwatugiriye icyizere kugira ngo tuzobane namwe uyu munsi w'igiterane, igiterane gifite insanganyamatsiko yo gushima Imana. Imana ishimwe! Amen. Igiterane gifite thème gushima Imana, ngo tumare iminsi 2 cyangwa 3 tuhaye dushima Imana, ntacyo tuhaye dusaba, ahubwo gusa tuba dukora action de grâce, Amen. action de reconnaissance. Haleluya! Amen. Tuhaye twigana abamarayika, kuko bo ibi dukora ibo bahora babikora, habe n'aya masaha ko barabikora. Abamarayika nibwo buzima bwabo, nta kindi baza bakora, nta kindi babereyeho. Imana ishimwe! Amen. Rero icyo tuba dukora, on ne fait que les imiter, ko turabiga, ko turakora ibyo bo bahaye bakora, kuko biriya tubwira ngo ntibagira leta, ntibagira break, ntibagira congé, ntibagira détente, ntibaza baruha. Kandi igitangaza, abamarayika ibo baramya Imana, ntacyo babuze, ntacyo bahaye bayisaba. Haleluya! Ibyahishuriwe Yohana ibice 4 n'umurongo wa 5, Yohana aravuga ngo: "Ndi kuri Patimo, muri ako kanya ngomba mu mwuka, ngo ngiye kubona, ngo mbone intebe y'Imana, ngo irazamurwa, ngo bayitereka mu ijuru, kandi ngo mbona n'uyicayeho." Aravuga ngo wari uyicayeho ngo yari afite mu maso hasa n'ibuye rya sarugi, cyangwa se ngo n'ibuye rya yasipi, ngo kandi mbona umukororombya ngo ugose iyo ntebe, ngo wasaga na simaragito, ngo kuri iyo ntebe no kuyizenguruka ngo mbonaho abakuru 24, kandi ngo bari bafite amakamba yabo, ngo bose bayafite. Haleluya! Kandi ngo abo bakuru 24 ngo mbona ko barakubita amakamba yabo hasi, ngo imbere yicara ku ntebe, imbere y'iyo Mana, imbere y'intebe yayo, ngo bakaba bavuga ngo: "Uwera, uwera, uwera." Nta kindi bavuga: "Uwera, uwera, uwera, niwe Mana ngo yahozeho, kandi ngo iriho, kandi ngo izahoraho, ngo niyo yaremye byose, ngo ibigaragara n'ibitagaragarira amaso yacu, ngo iby'ubwenge bwacu bubasha kumva n'ibyo butabasha kumva, ngo icyatumye bibaho, ngo n'icyatumye biremwa, ngo ni uko yabishatse." Haleluya! Mu mugambi wayo unilatéral, mu mugambi wayo utavugirwamo, nuko yabishatse, ngo nuko yabigambiriye, niko yabonye ko ariko ngombwa, nibyo yabonye ko aribyo bikwiriye, mu bwisanzure bw'Imana, muri indépendance y'Imana, muri souveraineté y'Imana, mu budahangarwa bwayo, niko yabishatse. Ngo abone ibizima bine nabyo ngo byama bivuga ngo: "Ye, ye, ye, ngo niyo ikwiriye icubahiro, ngo n'ubwiza, ngo no gukomera, no kugagara, no kwera, no kutavugirwamwo, no kudatungwa agatoki, n'ubudahangarwa." Imana ishimwe! Haleluya! Ibizima bine biravuga ngo ye, birabikiriza, ngo kandi ngo niyo yaducunguje amaraso yayo, ngo niyo yacunguriye abantu bo mu ndimi zose, ngo n'amoko, ngo n'uturere n'amahanga. Ngo ibihumeka, ibifite ubugingo n'ibyambaye umubiri, ngo kandi ngo bicungurira kuba abami n'abatambyi, ngo bazimane n'Imana kuri guverinoma yayo. Ibyo ni bya bizima bine, niko byasubije. Haleluya! Kandi niko bihora n'aya masaha, niko bihaye bivuga, niko bihaye bivuga. Niyo ndirimbo baza baririmba. Twavuze ngo ntacyo basaba, ntacyo bakeneye, ntacyo. Umwanditsi wa Zaburi, ibice 84, yaravuze ngo hahiriwe ababa mu nzu y'Imana, ngo babasha gushima Imana ubudasiba, ngo hahiriwe abagira mu mitima yabo inzira zigana Isiyoni, ngo iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, ngo bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo ikacambika imigisha, ngo bene abo bantu ngo bagenda bagwiza imbaraga, kandi mu muntu wese wo muri bo ngo akaboneka mu maso y'Imana. Aravuga ngo: "Uwiteka Mana yanjye," ngo, "rega amahema yawe ni ay'igikundiro," ngo "nakwikundira kuba mu nzu yawe," ngo "biruta kuba mu mahema y'abanyabyaha imyaka 1000." Bene abo baba mu nzu y'Imana babasha gushima Imana bidasiba. Haleluya! Amashimwe ni amasengesho atagira amarangamutima. Ayandi masengesho tuza tuzimura tugasenganira ari, ariko gushima, umugabo wo muri Nigeria witwa David yaravuze ngo niyo masengesho yonyine atagira amarangamutima, kandi mu ntebe y'Imana yicaye mu mashimwe y'ubwoko bwayo. Bibiliya niko izivuga ngo: "C'est un Dieu qui siège au milieu des louanges de ses enfants." Biro y'Imana, administration y'Imana, rayon d'action y'Imana, aho izikorera, champ magnétique y'Imana ni mu mashimwe y'ubwoko bwayo. Birashoboka ko umuntu yosenga amasengesho yo gushima, ntavuge ngo: "Mana, uzampa inzu n'imodoka," kandi Imana ikabikora kuko ibizi ko tubikwiriye. Haleluya! Imana ikwiye gushimwa. Iyi Zaburi nicyo gitabo cyonyine cyo muri Bibiliya ijambo gushima Imana ribamo kenshi. Iyi Zaburi muri Bibiliya yose, yego n'ibindi bitabo byanditsemo amagambo yo gushima, ariko ijambo gushima Imana nimwo turisanga ku burebure, ku burambuye. Gushima Imana, abahanga babita iyi Zaburi bakavuga ngo ni indorerwamo 150, kuko Zaburi ifite ibice 150. Ngo ni indorerwamo umuntu wese ngo azayibonamo ngo muri situation iyo arimo yose, kuko harimo Zaburi y'abarira, harimo Zaburi y'abishimye, hariho Zaburi y'abari ku kiriyo, hariho Zaburi y'ubuhanuzi, y'abaririmba. N'indorerwamo, ni miroir umuntu wese azayisangamo. Abashima Imana barimo. Haleluya! Abambaza Imana barimo. Hari ababwira Imana ngo: "Uwiteka ni umwungeri wanjye, sinzakena," ngo "anjyane iruhande rw'amazi adasumba," ngo "andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi," ngo "asubize intege mu bugingo bwanjye," ngo "naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu," ngo "ishimbo yiwe n'inkoni ye birampumuriza," ngo "sinzatinya ikibi cyose, ndi kumwe na Yesu." Hariho Zaburi y'abari mu ntambara bahaye babibwira ngo: "Uri igihome cyanjye," bakayibwira ngo: "Ndubura amaso yanjye ku misozi," ngo "gutabarwa kwanje kwava hehe? Gutabarwa kwanje kuva ku Witeka, kuko ari we waremye isi n'ijuru." Niwe uzi utwagarirwa, akatwubararaho, akadukingira ikibaba, akavuga ngo ntacyo muzaba. Haleluya! Iyi Zaburi, amagambo yose arimo n'indorerwamo. Situation, peu importe la situation dans laquelle tu te retrouves, ufite umwanya wawe n'indorerwamo iyi Zaburi. Reka mbabwire impamvu ya mbere tugomba gushima Imana. Impamvu ya mbere tugomba gushima Imana, tugomba kwishimira ku icirico gusa, ico irico cyangwa ico iriyo. Yabwiye Mose, aramubwira ngo: "I am who I am, je suis ce que je suis." Ndi uwo ndiwe. Umunsi ibonekera Mose ku musozi Sinayi, umunsi Imana ibwira Mose ngo: "Naje kukubwira Farawo ngo arekure ubwoko bwayo, ngo butahe busubire iwabo, ngo buje gukorera Imana." Mose abwira Imana, arayibaza ngo: "Si urinde? Nzabwira Farawo ngo ninde wakuntumyeho?" Aramubwira ngo: "Mubwire ngo ndiho yakuntumyeho." Aramubwira ngo: "Ndi uwo ndiwe, ndi Imana idahinduka, ndi Imana ihoraho, ndi Imana itararema. Je ne connais ni début ni fin, je suis toujours le même. Singira itangiriro, singira iherezo, ndi Imana idahinduka, ariko uzomubwira ngo ndi uwo ndiwe." Haleluya! Tugomba gushimira Imana kubera icirico, kubera yuko uri hejuru ya byose. Imana ni suprême, Imana ni omnipotent, ishobora byose. Ntawe izibwira mufashe, ntawe izibwira, ntawoyongorera, ntawoyigira inama. N'Imana iri hejuru ya byose, n'Imana iri omniscient. Tugomba kwishimira yuko izi byose. Hari ibintu bine Imana irusha abana b'abantu. Imana ishobora byose, kandi Imana izi byose, kandi Imana ibera hose icyarimwe, kandi ngo n'Imana idahinduka, n'Imana itagira substitute, Imana itagira intérim, Imana itagira umusimbura, Imana itagira suppléant, Imana itagira vice, Imana itagira uwo yunganira, Imana itagira uwizisiga, Imana itagira umujyanama, kuko ubwenge bw'uwari kwibera umujyanama nabwo ibwibitseho. Tigira conseiller. Tiwoyisaba ngo ugende ikubwire ngo reka mbaze conseiller wanje. Ntawe uzibwira ngo ayisungure. Ico cyonyine tugomba kwishimira Imana, kuko tuyishimira icyico. Haleluya! Twishimira icyico. Irahambaye, irakomeye, iri au-dessus, iri beyond our understanding, iri hejuru y'imyumvire yacu, iruta ibyo yaremye, iri hejuru, iri souverain, irahambaye. Haleluya! Tuyishimire icyico. Tugomba gushimira Imana iyiriyo, kuko irahagije. Imana ihabwa icyubahiro. Mbere ya byose, uzuza ubanza ushimira Imana ngo urahambaye, ubanza uyibwire ngo uri igitangaza. Nibyo twakoze iyo turamya Imana, iyo tuje mu nzu y'Imana. Nuzaza ushaka no mu masengesho no mu biterane, aravuga ngo: "Umutima wanjye, shima Imana." Nta huduma yabaye, shima Imana. Nta giterane cyakoreshejwe, shima Imana. Nta musitari wabaye tutagiye mu butayu, shimira Imana. Nta giterane cyakorewe budget, umutima wanje, shima Imana. Umutima wanje, himbaza Imana. Umutima wanje, loue l'Éternel. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Ibihumeka byose, ibifite ubugingo byose, ibyambaye umubiri byose, ibyigenza byose. Umuririmbyi yaravuze ngo: "Mwa mahanga yose mwe, namwe mwa ndimi zose, namwe ibituriye isi yose, mumfashe dushime Uwiteka, tumuvugirize impundu, tumutambire, kuko ibyo yakoze nta n'uwundi wabishobora." Imana yacu ni incomparable, ntawuhwanye nawe. Il est sans pareil, il est sans vis-à-vis, il est sans concurrent, il est sans suppléant, il est sans substitut. Nta n'umwe woyunganira, nta n'uwo kwisumbukuruza ngo areshe nayo, nta n'uwo kwigira munini ngo angane nayo, nta n'uwo kwigereranya nayo. Ni Imana nyamana. Uyishimire icyo iri cyo, uyishimire ko ari Imana yabayeho zose bitarabaho, imfatiro z'isi n'ijuru zitarabaho, imuhengeri hatarabaho, ibuziba hatarabaho, ikasikazi hatarabaho, ikusi hatarabaho, ibuziba hatarabaho. Iyo yari iriho, ihoraho, ntizirwara, ntizipfa, ntizigira intege nkeya, ntawayishira chini ya ulinzi. Ni Imana nyamana. Haleluya! Kubaho kwayo ntibiterwa n'umuntu, ntawe ibikesha. Kubaho kwayo ntibidepanda nawe. Ni Imana nyamana. Ntabwo iri bayari, ntabwo iri nyabingi, ntabwo ari ryangombe, ntabwo ari nyamuriri, ntabwo ari kimbirigiti, ntabwo ari yasheri, ntabwo ari dahuba. Ni Imana nyamana. Bayaragira amaguru ntazi agenda, bayaragira amaboko ntazi akora, bayaragira amazuru ntanukirwa, bayaragira akanwa ntazi avuga. Ariko Imana yacu ni Imana nyamana. Tuyishimire icyo iri cyo, tuyishimire icyo iri cyo, kandi ntawayigize cyo. Reka mbabwire ikindi: habe n'ubwo ubu ngubu tworara dusirimba tukikebagura, tuzoyigira Imana cyane, tuzotubira Imana cyane. Habe nubwo twovuga twese ngo tugire umugomo, tuwongoze umugomo, tureke kuyishima, twifate turebe agahayo kayo izo yigira yarigenje, tuzotumira Imana bukeya. Tizira Imana cyane, tizira Imana bukeya, ngo nuko twayihaye icubahiro, ngo nuko twayishize hejuru, ngo nuko twasimbutse. Habe niyo dusimbutse, tizireba aho twageze, izireba icaduteye gusimbuka. Ni uko iteye. Dushimire Imana ikirisho. Haleluya! Cyonyine birahagije, birahagije. It's enough, it's enough, birahagije kwishimira ikirisho. Hari n'uwazanywe n'uduma akamara iminsi mu cyumba cy'amasengesho, akabwira Imana ngo: "Naje kugushimira icurico, uri igitangaza, narahebye, narumiwe, ntawoshikira imbaraga zawe n'ubwenge bwawe, imikorere yawe ntawoyigeraho." Nta n'uwo kwivanga mu byo ukora, nta n'uwo kwirusha ngo agutekereze. Uyibwire gusa ngo uri igitangaza, urahambaye. Haleluya! Imana dukora igiterane, tubwira Imana ngo uri igitangaza. Nidushaka tuzataha tuyibwira ngo urahambaye, tuzataha tuyibwire ngo urahambaye, tuzataha tuyibwire ngo seko na seko, libela na libela, uhoraho, ozali Nzambe uhinduka, d'éternité en éternité, de génération en génération, de perpétuité en perpétuité. Exalté sois-tu, Seigneur, loué soit ton nom, loué soit ta majesté, béni soit ta gloire. Uri igitangaza, uri hejuru ya élévation zose. Haleluya! Haleluya! Nuko ibaye ni Imana nyama yayihagije, irihagije rwose, irihagije, ntikeneye kunganirwa n'umuntu kugira ngo ikome ibe Imana cyane, habe n'amaboko yacu tuyakeneye. Kuko umwanditsi aravuga: nubwo tutoyiramye, nubwo tutoyihimbaza, nubwo twakwicecekera, nubwo twakwifata, ikomeza kuba Imana. Tuyishimire ku bw'icyico, tumare umwanya tuyibwira ngo igitangaza, urahambaye, ntawuhwanye nawe, ntawuhwanye nawe. Icya kabiri gituma dushima Imana, tugomba kwishimira kamere yayo, imiterere yayo, caractère yayo, kamere y'Imana, caractère y'Imana, uko ibayeho, uko iteye. Kandi umwanditsi aravuze ngo kamere y'Imana igira ibintu bibiri. Ikintu cya mbere, ngo igizwe no gukiranuka, kandi mu gukiranuka ngo niyo nkingi ubwami bw'Imana ngo buhagazeho. Ubwami bw'Imana ngo buhagaze ku nkingi zitwa gukiranuka. Irakiranuka, iri perfect, nuko tigira amakosa, tizijijwa, tigira confusion. Haleluya! Irakiranuka. Yomora riva ya sakaya, irakiranuka igihe cyose, iteka ryose. Ikiranuka mu gitondo, ikiranuka ku manywa, ikiranuka umwaka washira, irakiranuka, ntigira amagawa, ntacyo woyishora. Irakiranuka. Gukiranuka nizo nkingi zifashe ubwami bwayo, nizo nkingi zifashe royaume yayo. Naho iba gukiranuka, kamere y'Imana irakiranuka, kandi ntawe ibikuraho, ntawe ibikesha. Mukunda kuvuga ngo kanaka uko yateye ngo biva kuri ba nyirarume. Sinzi ngo n'uwavuze ngo n'amasisi y'umwe yakura kuri basebukwe. Ariko yo gukiranuka kwayo ntaho ikuvoma, ntaho igukura, irakiranuka gusa ku giti cyayo. Niyo kamere yayo, nuko imeze, nuko iteye. Irakiranuka iteka ryo, iteka ryo. Imvura yagwa, imivu yatemba, irakiranuka. Abantu bapfa, imitingito ikaba, ibirunga bikaruka, imyuzure ikaba, imisozi ikabamurana, Imana irakiranuka ever. Haleluya! Ubwami bw'Imana ngo buteretswe ku nkingi zitwa gukiranuka, kandi ngo ntizijegajega, kandi ngo ntizicuya, kandi ngo ntizigajuka, kandi ntizazihungabana. Inkingi ubwami bw'Imana buteretswemo ni ugukiranuka kwayo. Haleluya! Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mushake gukiranuka kw'Imana, ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi muzabiherebwa ubu. Haleluya! Irakiranuka, nuko iteye, nuko ibayeho byonyine gusa. Kudateze kumera nkayo ya ti sha ribaya baseka. Icyo cyonyine gusa, urakiranuka, un point un trait, nta bindi. Ntubivange, ntugire ishari, ntubikomandeho, ntiwibaze, ntubitindeho. Irakiranuka, point. Nuko ibayeho, point. Irakiranuka. Irakiranuka, ntawasa nawe, ntawe uteze kuzongera kare, habe n'ubwo uzitoza, nubwo wogira entraînement, nubwo uje muri training, tuwogera kukiranuka kw'Imana. Nuko ibaye, irakiranuka iteka ryose. Kamere ya kabiri igira guca imanza zitabera. Aha nuko nta ruswa, nta giturire. Twavuze ngo ikindi tugomba gushimira Imana icya kabiri ni kamere y'Imana, ni caractère y'Imana, ni imiterere y'Imana. Kandi iyo miterere y'Imana igira ibintu bibiri: icya mbere ni ugukiranuka, icya kabiri ni uguca imanza zitabera. Ni uko ibaye, kigira nkunzi, kigira mwene mama mbwa n'Abarundi, kigira mwene wacu, kigira nyirarume, kigira nyirakuru, kigira muzara wayo, kigira nyirasenge, kigira ubukwande. Ikibanza zitabera ni uko gusa, niyo pasiya. Haleluya! Ni uko ibayeho, ikibanza zitabera. Haleluya, haleluya! Icyemezo cy'Imana kikibera, kizibogama, kizibogama. Nta bakaboko bazabajana ngo ba influence icyemezo cy'Imana. Izifata decision, izifata icyemezo, izifata umwanzuro idashingiye ngo hari icyo wakoze, warakiranutse, wagize gute po. Haleluya! Irakiranutse. Haleluya! Ikimanza zitabera, tizibogama, habe n'umwanzuro wayo ntawo wujuririra. Kibazo abajurira, ntahoja kujurira. Tuvuga ngo yakurenganyije, tuvuga ngo yabogamye, tuvuga ngo yabereye, ngo yakubitiriye. Oya, oya, oya! Ikimanza zitabera ni uko ibayeho. Ntizireba ngo niki, ntiyoreba, nta kizireba, nta marangamutima, ntayigira. Haleluya! Imana ishimwe. Oh. Iyo kamere nuko iteye, nuko ibaye. Uwo yikunda tuyikunda, nuko ibaye, nuko uyikunda. Ibyo ngibyo kandi ntiwohindura umwanzuro wawe, imiterere yawe, ntiwohindura imiterere yawe. Habe niyo mwasenga mukikabana, habe nubwo mwongera gutya, ntimwohindura imigambi no gukiranuka na kamere yawe. Nubwo mwubwira ngo "Mana," ngo "dore tuwuhayibona uriya muntu kuriya ntiyotsinda," ntizibera, nuko ibayeho. Yokubwira ngo nuko mbayeho, nuko sizahinduka, sinabishobora, sizabishobora, gukiranuka kwanje tikwanyemerera kwamagana. Haleluya! Shima Uwiteka. Izo ngibyo mubishimire, mubishimire ko abifite, ko ntacyo wohindura, ko tubasenga cyane ngo bihinduke. Mubishime, uvuge ngo "Turabigushimira, tubige tugiye inyuma y'uko gukiranuka, turakwagiye uko gukiranuka no kutabogama, turabitoreye." Muje mu matora mubitorere, mutabitora muragira ati murigira muti murikoze iki po sha. Haleluya! Nuko nuko wishimiriza, wishimiriza, wiheze icyubahiro kubera uyibwire ngo "Biramaze." Haleluya! Ntacyo tuyishinja. Woyishinja ku munsi ko muza muhimba indirimbo, mwaruha mukavuga ibitavugwa, ngo "Ntacyo tugushinja, warakoze." Ubundi woyishinja uwo kugira ngo uyishinje, urashinja iki? Uwo kugira ngo uyijore, woyijora he? Wohera he to sha? Haleluya! Imana ishimwe. Wohera he? Niyo wohera. Urashinja, urashinja kiragushinja, ntabwo urayishinja, urayishinja kiragushinja, ntabwo urayishinja. Dore ko mwakagize karekare ngo muzi kuvuga muri ryose bakasetere ngo "Ntacyo tugushinja, warakoze." Wari kwishinja iki? Wabiguhanguraho, woyishinja izishinzwe. Igira amakosa ko uhasiga agatwe. Haleluya, Imana ishimwe. Nuko ibayeho urayabaye abasigaye tikayarabasa. N'Imana Yobu yarayibwira ngo ndatangaye, narakwibesha, nakumvisha ndahebye nuko uteye. Hari akavideo kari mu gutambuka kavuga ngo ndumiwe, kandi yo baravuga ngo ndumiwe. Haleluya, ndumiwe kandi ndumiwe. Erega kumbe nibyo urimo. Imana ishimwe, nibyo urimo, nibyo urimo, kumbe nibyo uribyo, nuwuriwe, nukuteye, nuko wabaye. Imana ishimwe, yabaye amasaka. Ntacyo twabihindura hasi, mwacishije makeya ko mwigize imvuzi, mwigira intyoza, murahimba ngo muri muhimba n'ibidahimbwa. Ngo ntacyo uyishinja, warinde ubwo tumera ibyakugutomera amaso. Ko yavuze ngo muzahimba yanzanye. Icya gatatu gituma dushima Imana, tugomba kwishimira kuza yakoze, kuza yakoze nizo byeri turimo. Aya masaha ni ahangaha tugeze, ni iyi verse, naho ibindi bibazo biriya ni iwabo, ni ibyayo. Haleluya, ibyo dushoboye ni ibi ngibi, ngo twibwire ngo warakoze, uri igitangaza, naho kuja gukiranuka kwayo ntitwobivamo, ntitunayizi, ntitwonayishikira, twokwiha umukoro uzotuvuna. Haleluya, ni iby'iyo ngiyo, ni iby'iyo. Mureke kwigwa munabijana, muyibwire ngo turumiwe zose mwobijamo, mwokwivanga muri dosiye z'Imana. Murabishoboye se? Murabishoboye? Wa wundi wavuze ngo niba udashoboye ngo haleluya, nimba ari umupfura wavuze ko n'abatashoboye ngo haleluya. Haleluya, mu mahanga yose, mu yose. N'abituye isi byose, nimufashe dushime Uwiteka, tumuvugirize impundu, tumundamire. Ibyo yakoze nta n'undi wabishobora. Amahanga yose namwe maboko yose n'abituye isi byose, nimufashe dushime Uwiteka, tumuvugirize impundu, tumundamire. Ibyo yakoze nta n'undi wabishobora. Utamushima, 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 utamushima. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Mumfashe dushime Uwiteka, tumuvugirize impundu. Yesu niwe Mwami ari ku ngoma. Imirimo yiwe irahambaye, imirimo yawe igaragara. Umushimire ibyo yakoze, ni umwami w'abami. Mushimire ibyo yakoze, haguruka umuzamurire ibiganza.